turafata garama 500 by'umumero wa soya. Twabonye ukutegurwa rero, hanyuma ziratonoye zikuyeho igihu, dufite agakukuri akunyu, dufite umunyu, dufite none na tungurusumu 8. Tubaye ikaze inshuti zarinda ubuzima, nk'uko bisanzwe tuje mu kiganiro kiganira ku by'amagara yacu ubuzima. Turavuga ariko noneho kuri soya, turavugaho ibindi byiza kandi bishya. Abantu benshi bazi soya nabi, bakayivuga ukundi, bakavuga ko ishobora kubizamura imisemburo ya kigore mu bagabo, yabuze umuntu kubyara se, yatuma umuntu arwara kanseri. Turabivugaho, turavuga ku buryo soya ishobora kwifashishwa ku bibazo bigiye bitandukanye ndetse no mu buryo bugiye butandukanye. Ni karibu rero, reka tubanze ku mata ya soya. Amata ya soya burya ni meza. Haranditse ngo ku bana amata ya soya ashobora gusimbura andi mata ayo ari yo yose. Amata ya soya ukategurwa twagiye tubyiga kenshi, ariko noneho umwihariko ashobora gusimbura andi mata ubwoko ubwo ari bwo bwose. Reka turebe ko twabona ubugororangingo kuri iyi ngingo y'amata ya soya. Mu gitabo cyitwa Desa 50 recettes pour prévenir et guérir, page ya 213, handitse yuko ushobora gufasha imyanya myibarukiro ukoresheje uburyo bukurikira. Ni ugufata amata ya soya ariko ukagiyanywa wayatetsemo ibyo bita cinnamon. Cinnamon ni agafu, cinnamon ni udushishwa, birashoboka bitewe n'aho uko wayibonye wenda idaseye. Icyo cyayi cy'amata, ayo mata arimo cinnamon, gukunda kuyakoresha ibyo bivura imyanya myibarukiro, nuko handitse. Nta sukari ushyiramo, nta n'ubuki ushyiramo, ariko ushobora no kubishyiramo. Washyiramo morase, washyiramo stevia bitewe. Icyo koze, hariho n'umwihariko w'iki kinyobwa, cinnamon ndetse n'amata ya soya. Cinnamon igira uruhare runini mu kugabanya isukari, kuringaniza isukari yamaze kugera mu maraso ngo idatumbagira noneho ikaba yakangiza. Noneho kandi n'amata ya soya ategekewe abantu barwaye diyabete, asanura ingingo zabo, atuma pankreya ikora neza, imisemburo, insuline, glucagon byongera kujya ku rugero rukwiriye. Ubwo amata ya soya na cinnamon byombi bikora kuri diyabete. Ku barwayi ba diyabete rero bashobora kujya bifashisha iki kinyobwa, amata ya soya ariko arimo akarungo bita cinnamon. Soya rero ni ikiribwa cyiza kandi cy'ingirakamaro ku barwayi b'igituntu, ku barwayi ba kanseri, ku babuze amaraso ndetse n'abafite ibibazo by'imirire idashyitse. Ariko tugarutse ku barwayi ba kanseri, hari ibindi bigenda bivugwa muri iyi si y'ubumenyi no gushakisha amafaranga kwa benshi, ndetse ubumenyi bwinshi nabwo usanga buciriritse, ugasanga hari bitageze ku ntego. Hari aho bavuga ko soya ishobora gutera kanseri ndetse ikaba yatera karakteri za kigore ku bagabo. Ibyo bikunda no kuvugwa nanone kuri seleri, ibintu bitari byo. Ariko mu gitabo cyitwa Health Juices, page ya 30, handitse yuko ahubwo abagore batwite ndetse n'abagore muri rusange hamwe n'abasore, abo bakeneye amata ya soya, bagakenera soya muri rusange. Abagore bitewe n'uko iyo umudamu ageze mu myaka yo gucura ashobora guhura n'ingorane zatewe nyine n'iyo myaka agezemo, noneho gukoresha soya cyane bituma nta kibazo azagira. Abatwite kugira ngo inda ye gutera ikibazo umudamu, umwana akure neza mu nda, imimerere n'imiterere y'umudamu nayo ikomeze kugira ubutaraga. Abasore kugira ngo imyanya myibarukiro yabo ikure ijya mbere. Noneho rero haranditse kandi kuri iyo page ya 30 muri icyo gitabo, binse ngo phytoestrogen zo muri soya ntago zitera kugira imiterere ya kigore cyangwa se ngo zitere kanseri nk'uko abantu babitekereza. Noneho baduha impamvu, kandi impamvu zumvikana, bavuga ngo nta kintu kiri muri soya kitaboneka mu bindi biribwa bigiye bitandukanye. Noneho ntabwo wavuga ngo soya niri butere wenda kugira imyitwarire ya kidamu cyangwa gutera kanseri, ngo wibagirwe ko icyo uvuze cyabishobora cyabitera kiri no mu bindi kandi bikoreshwa kenshi. Ibyo rero byaba atari byo, ahubwo barandika ngo estrogen zo mu mata y'inka nizo zishobora gutera kanseri ya
prostate. Rero ahubwo ku buryo bw'umwihariko nyuma y'ibyo bishobora kuvugwa kuri soya ariko bidafite ireme mu buryo bw'imyihariko abarwaye impyiko bakeneye soya, abarwaye indwara z'uruhu igihe umuntu ubona yashegeshwe n'indwara zibasira uruhu, abarwayi barubaga impande n'abafite umutima utera cyane cyangwa se imitsi nayo irimo amaraso avuduka cyane hypertension, abo bakeneweho gukoresha soya byibura gatatu mu cyumweru, ndetse na angine yo mu gituza, indwara z'imitsi no kurwara asthma, abantu bafite indwara zibasira uruhu ariko zitera kuryaryata, bene abo bakwiye guhabwa soya cyane. Ubundi soya hari aho uzagera usange bakunda kuyita amashaza y'abashinwa cyangwa se ibishyimbo by'amavuta. Ni ikinyamisogwe gikomoka mu Bushinwa, niyo mpamvu kubwo gukoresha cyane soya abanyaziya benshi baretse gukoresha inyama, bareka gukoresha amata, bareka gukoresha fromage, ndetse bareka gukoresha amagi, ahubwo bakajya bakoresha soya n'ibikomokaho. Soya n'ibikomokaho bivuze ngo mu masambusa, mu maburete, uko tugiye kubibona kundi ushobora kuyifashishamo, mbese gukoresha soya biragenda biba umuco, noneho ibikomoka ku nyamaswa benshi barabyibagirwa. Soya rero ifite proteine zose ziboneka mu nyama, kandi nono nta sidirike nkiboneka muri izo nyama iboneka muri soya. Ibyo bituma idashobora gutera gute amaside ngayo menshi mu mubiri, mu gihe ibikomoka ku nyamaswa byo bishobora kuzamura za gute ndetse n'izindi ndwara zibasira abantu. Noneho mu rwego rwo kugira ngo natwe tugira umuco wo gukoresha soya, nidukunde kuyiteka kenshi. Ushobora kuyiteka ukayiteka nk'uko ibishyimbo bitekwa. Icyakoze baratwandikiye ngo ni ngombwa ko soya igomba kubanza gutekwa cyangwa se kwinikwa. Dore impamvu. Muri soya mu ruhu rw'inyuma ariko habamo icyo bita algosaccharide. Izo ngizo nizo zikunda gutera imisuzi ku bantu bariye ibinyamisogwe byinshi. Ubona nk'iyo umuntu yariye ibinyamisogwe byinshi, harimo ibishyimbo, harimo soya, umuntu ashobora kugira imyuka myinshi mu mara agasuragura. Rero kugira ngo icyo kinyabutabire kivemo kinashiremo bisaba kwinika cyangwa se kuziteka. Birabujijwe kurya soya ariko utabanje kuziteka cyangwa se kuzinika, kereka ugiye kuzikoresha mu bundi buryo. Mu gihe wazitetse uziteka hagati y'isaha n'isaha n'igice nk'uko ibishyimbo bitekwa, kandi zigira ziraryoha. Iyo wazitetse cyane zirashya rwose ku zikamera nk'uko ibishyimbo bimera kuri benshi, bitewe nuko ibishyimbo n'ikinyabisogwe kimenyerewe na benshi. Rero iyo udashaka gukoresha amagi mu gihe uri guteka imikati n'amandazi, kuko benshi bitewe n'icyo bita resitine kiba mu magi, bituma abantu bakunda gukoresha amagi cyane mu mikati, abantu bakunda gukoresha amagi cyane mu bikomoka ku ifarini. Ariko muri soya baratwandikiye ngo habamo nayo resitine yagufasha mu guteka imikati, mu guteka amandazi utiriwe wifashisha ibikomoka ku magi, bikakubera byiza. Rero kuko ugiye kunguka ibikomoka kuri soya, kandi noneho n'ubwiza bwa wa mukati ububonye, hanyuma ukaba wungukiye habiri icyarimwe. Soya nayo ni ikinyamavuta noneho rero, kandi ifite rwose amavuta, kandi amavuta yayo ni meza, akize kuri vitamine yitwa F. Iyi vitamine ikaba nziza. Soya ni ikiribwa gikomeye ku bwonko kandi irinda kwangirika k'umwijima. Hari igihe umuntu anywa inzoga nyinshi akarwara umwijima, yirirwana uburakari akaburarana akabaho mu buryo bwo kurakara gusa, umwijima ukangirika. Umuntu arya ibyangiritse kenshi, arya byaboze kenshi, arya ibyo ibishyuhijwe kenshi, umwijima ukagenda wangirika. Rero soya ni ikiribwa gisanura ubwonko, kikongera kigasanura umwijima nubwo waba warangiritse. Ni byiza ko soya ikoreshwa n'abarwaye diyabete. Ibyo twabivuze tuvuga yuko cinnamon ukongeramo ukaba wayishyize muri ya mata ya soya bizafasha abarwaye diyabete, isukari ikagabanuka. Imyunyungugu iboneka muri soya ikubye karindwi iboneka mu mata,
ndetse ikubye inshuro 15 iboneka mu nyama ndetse n'amagi, igakuba inshuro 3 iboneka mu mafari n'ibinyameke, ikubye inshuro 2 iboneka mu bindi binyamisogwe nk'amashaza ndetse n'ibindi, ndetse muri yo habamo ibyitwa calcium, akabamo potassium, akabamo magnesium, akabamo ubutare, akabamo sodium, akabamo chlorure, habamo rwose urumva ibyo ni ibintu byagafashije umubiri muri rusange. Umunatiro atekereza ngo hari wasanga ndiye indyo nkene, hari n'ubundi buryo wakoreshamo soya bukaba bwiza cyane, ni ukuzifata ukazinika mu mazi nyuma y'amasaha 24 ukazikuramo, noneho zikazana umumero, nyuma ugatonora rwa ruhu, wamara kurutonora ibyo bisigaye ukaba wabivanga mu mitobe uri busike na blender, ukaba wabivanga mu biryo bitetse ku mashyiga, ukaba wabivanga mu masosi, ukaba wabivanga muri smoothie. Ibyo bifasha umubiri uwo mumero wa soya, ukarya ibiko bitatu ukajya urya gatatu mu cyumweru, wa ubonye ibiryo byiza bikungaye kuri ibyo byose tuvuze kandi udakoresheje kantite nyinshi, urugero rwinshi, ndetse ibyo birutana byinshi abantu bakunda, kuko benshi bazi ngo tofu bakamenya amata hanini nibyo, ariko uwo mumero uriwe gutyo uba uriye soya kandi uburiye neza mu byukuri. Noneho muri vitamine habamo vitamine nka B ya mbere, hakabamo B ya kabiri, PP, A ndetse na D na E na K na B ya gatandatu. Izo zose iyo zihurije hamwe mu mubiri, umubiri uba ugiye kubona ibyiza byinshi. Inusu y'ikiro ubwo ni inusu ya soya, ziba zirimo ibyitwa albumine ndetse n'ibinure bingana n'ibyaboneka mu mata angana na litiro 3.75 cyangwa se ibiboneka mu magi 17. Urumva ko inusu ya soya irakungahaye kandi noneho ikungahaye itari bwangize. Kubana rero urumva ko ababonye ibintu byiza bizabafasha mu buzima bwa buri munsi mu mikurire, kuko abana bagitangira kurya bahawe amata, ibyiza nuko batangirira ku mata meza ya soya. Reka tuvuge ubundi buryo wateguramo soya hanyuma ukagirirwa umumaro na soya. Turafata garama 500 by'umumero wa soya. Twabonye uko utegurwa rero, hanyuma ziratonoye zikuyeho igihu, dufite agakukuri akunyu, dufite umunyu, dufite none na tungurusumu 8, tukagira n'ibiko 3 by'amavuta, amavuta ya ngaya meza ya olive cyangwa se erayo, tukagira n'ibiko 3 bya soya sauce. Urumva iyo mvange kunira bimeze ni byiza cyane. Dore uko rero wabitegura: camutsa tungurusumu wazicamukije muri ya erayo, shyiramo za soya zimejeje ndetse uhita ushyiramo na soya sauce, ukarange nyine nkuko bikarangwa gukaranga bisanzwe, urabashyizemo na kunyu. Iryo funguro urigabure kandi urigabure rishyushye, uzaba ugize amahirwe. Ni ukuri biraryoshye, cyo ni icya mbere, birahumura, harimo tungurusumu, noneho ariko biranavura, bifite umumaro ku buryo isukari, abafite isukari nyinshi bagize amahirwe, abafite umwijima urwaye bagize amahirwe, abafite amagufa urwaye bagize amahirwe kuri iri gaburo, abafite impyiko zirwaye bagize amahirwe, abafite inyama ubwonko bidahagaze neza bagize amahirwe. Ibyo wabisoma kuri page 179 muri cya gitabo cyitwa Des 50 recettes pour prévenir et guérir. Ni imitegurire 250 bigamije kugira ngo twivure ndetse no kwirinda indwara, kandi noneho ni igitabo gishingiye ku rwungano runaka, hanyuma iyi mirire iteye itya ikaba yakunganira umubiri hafi ya wose, kuko urumva dufitemo tungurusumu, tukagiramo na soya, tukagiramo agakukuri, byose bigirira umumaro umubiri wacu. Umwanzuro ni uwuhe kuri soya rero? Ni byiza ko ubwo dukoresha ibishyimbo tujye dushyiramo na soya nkeya ziringaniye, ubwo dukoresha ibigori dushyiremo agasoya. Mbese soya ni ibiribwa byo mu rugo bya gatatu mu cyumweru, tuzaba tugize amahirwe. Noneho ku bantu bakoresha byibura soya n'inyanya gatatu mu cyumweru, baba bafite amahirwe 3, ntabwo barwara kanseri ya prostate, ntabwo barwara kanseri y'amabere, ndetse na kanseri yo muri nyababyeyi ku badamu.
urumva ko ayo mahirwe nta uyanze numwe nta udakeneye ubuzima ndetse ubwo tuvuze kuri kanseri ariko imyanya myibarukiro yose iba yafashijwe Imana ibarinde rero gira ubuzima.